mukunzi uteza amatwi ubu butumwa, mwibutse ko turi gusoma igitabo Intambara Ikomeye, tugeze ku gice cya 23, Ubuturo Bwera. Isomo ryo muri Bibiliya rirusha ayandi yose kuba urufatiro rw'inkingi yo kwizera ibyo kugaruka kwa Kristo, niri rivuga ngo bizageza iminsi 2300 uko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Aya magambo yose yamenywe n'abari bizeye yuko kuza k'umwami wabo kwegereje. Aya magambo y'ubuhanuzi yavugwaga kenshi n'abantu 2000 banezerewe, kandi yari amahame yo kwizera kwabo. Bose bibwiraga yuko kwizera kwabo gushingiye ku bigaragazwa n'iryo somo. Iyo minsi y'ubuhanuzi yari yavuzwe yuko izarangira ku muhindo mu mwaka w'1844, mbese nko mu kwezi kwa 10. Abari bategereje Yesu batekerezaga kimwe n'abandi ba Kristo bo mu isi, bibwira yuko iyisi cyangwa se umugabane wayo runaka ariko kwezwa kw'isi yejeshejwe umurimo kuri wa munsi ukomeye uheruka. Bo bakekaga ko ibyo bizaba Kristo agarutse. Niko kwamamaza yuko Kristo azaza mu isi mu mwaka w'1844. Umunsi wagenwe urasohora, Kristo ntiyaza. Abizera bari bazi yuko ijambo ry'Imana ritabasha kuyoba. Ntibashidikanyaga ku busobanuro bwabo bw'ubuhanuzi ari bwo butabaye bwo. Ariko se ikosa ryo ryari riri hehe? Abenshi bahutiyeho kumasha yuko iminsi 2300 yarangiye mu mwaka w'1844. Babura uko babisobanura, bagapfa kuvuga gusa ngo Kristo ntiyaje umunsi yari ategerejweho. Bakajya impaka bavuga yuko niba iyo minsi yararangiye mu mwaka w'1844, Kristo yaba yaraje kweza ubuturo bwera ariko kwejesha isi umuriro. None ngo ubwo ataje ni uko iyo minsi itari yarangira. Gufata uwo mwanzuro byasobanuraga guhakana imibare yakozwe y'ubuhanuzi. Bari babonye ko iminsi 2300 yaheraga igihe itegeko ryo gusana Yerusalemu ryashyirwagaho na Artaxerxes, rigashyirwa mu bikorwa mu gihe cy'umuhindo w'umwaka wa 1057 imbere ya Kristo. Ufashe iryo tegeko w'intango, ibyahanuwe byose byerekeye ubwo busobanuro bw'icyo gihe nk'uko byanditswe muri Daniyeli 9:25 kugera ku murongo wa 27, byarasohoye rwose nk'uko bivugwa. Ubuhanuzi bwari bwaravuze rwose ko ibyumweru 69 mu myaka ibanza 83 bizatugeza kuri Kristo umuyobozi. None rero kwezwa kwa Kristo mu gihe cy'umubatizo n'umwuka wera byagizwe mu mwaka wa 27 w'ikinyejana cyacu bisohoza rwose iyo nyandiko. Mu cyumweru hagati cya 70, Mesiya yagombaga gukurwaho. Nyuma y'imyaka 3 amaze kubatizwa, Kristo yarabambwe mu gihe cy'urugaryi cy'umwaka 31. Igihe cyose cy'ibyumweru 70 cyangwa imyaka 190 cyari kigenewe cyose Abisirayeli. Mu iherezo ry'icyo gihe, igihugu cyose cyahakanye Kristo, bigaragazwa no kurenganya abigishwa be, maze mu mwaka 34 w'ikinyejana cyacu, intumwa zerekeza amaso ku banyamahanga. Imyaka ibanza 190 y'igihe cy'iminsi 2300 ibirasohojwe, hasigara imyaka 810. Iyo myaka 810 yongewe ku myaka 34, ugera ku myaka 844, ubuturo bwera bubone kwezwa. Niko marayika yabwiye Daniyeli. Ubundi busobanuro bubanza bw'ubuhanuzi bwasohoye rwose uko bwanditswe mu gihe cyabwo. Iyo mibare imaze gutangwa, byose biba birasobanutse, uretse ko nta na kimwe mu byabaye cyasubizaga ibyerekeye kwezwa k'ubuturo bwera mu mwaka w'1844. Guhakana ko icyo gihe kirangirira aho ngaho byasobanuraga kurekera ikibazo mu rujijo, maze ugahakana imyizerere yose ishingiye ku gusohozwa kw'ibyahanuwe na Bibiliya. Ariko Imana niyo yayoboye ibyo byabayeho byose by'Abadivantisti. Ubushobozi n'ubwiza bwayo byariyerekanye mu murimo, kandi ntiyagombaga gutuma icyo gikorwa kirangirira mu mwijima, gushoberwa no mu kimwaro cy'abahinda mu myizerere no gukabya. Ntiyashakaga ko ijambo rye rifubikwa no gushidikanya no gukekeranya. Nubwo benshi mu badivantiste bahakanye imibare yabo ya mbere y'igihe cy'ubuhanuzi, maze bagahakana ukuri kw'ishingiro ry'ububyutse mu badivantiste bari mu mugabane w'abataremeye kureka uko kuri kubw'ibyo babonaga bishingiye ku byanditswe byera no ku buhamya bw'umwuka w'Imana. Bizeraga ko ibyo bize byerekeye amahame y'ubuhanuzi n'ubusobanuro bwabwo ari byo rwose, kandi ko inshingano yabo ari ugushikama mu kuri bashyikiriye no gukomeza izo nyigisho za Bibiliya. Bongera gusuzumana ubwitonzi ibyo kwizera kwabo gushingiyeho, basenga cyane kandi biga ijambo ry'Imana kugira ngo bamenye ikosa aho riri.
bamaze kubona ko ntaryo bitegereje mu mibare y'ubuhanuzi bagera kugusuzuma none ibyerekeye ubuturo bwera. Mu bushakashatsi bwabo bamenye ko nta na kimwe kiboneka mu byanditswe byera kibuzanya kwizera rusange mu bantu kuvuga ku isi izaba ubuturo bwera. Basobanukirwa ko Bibiliya isobanura neza ingingo yerekeye ubuturo bwera yerekana uko bumeze n'ibibukorerwamo, kandi ko ubuhamya bw'abanditsi bayobowe n'umwuka wera busobanutse kandi bwuzuye mu buryo butuma icyo kibazo kidashidikanywaho. Intumwa Pawulo avuga mu rwandiko yandikiye Abaheburayi ati: isezerano rya mbere ryo ryari rifite imihango y'ubutambyi, rifite n'ahera h'iy'isi, kuko hariho ihema ribanzirizwamo ryarimo igitereko cy'amatabaza n'ameza n'imitsima yateretsemo imbere y'Imana rikitwa hera. Kandi hirya y'inyegamo y'umwenda wa kabiri ukinze hariho ihema hitwa hera cyane. Aho harimo icyotero cyacuzwe mu izahabu n'isanduku y'isezerano yayagirijweho izahabu impande zose, irimo urwabya rw'izahabu rurimo manu, irimo na ya nkoni ya Aroni yafunditse uburabyo na bya bisate by'amabuye byanditsweho isezerano. Hejuru yayo hariho abakerubi b'icyubahiro bateye igicucu intebe y'imbabazi. Ubuturo bwera Pawulo avuga muri iyi mirongo ni ihema ry'ibonaniro ryubatswe na Mose ahawe itegeko n'Imana ngo ribe ubuturo bw'isumba byose ku isi. Kandi bandemera ubuturo bwera nture hagati muri bo. Ayo niyo magambo y'Imana yabwiwe Mose igihe yari ku musozi ari kumwe nayo. Abisirayeli bagendaga mu butayu kandi ihema ry'ibonaniro ryubatswe mu buryo bwashoboraga kwimukanwa, nyamara bwari ikintu kinini kandi gifite ubwiza cyane. Imiganda yayo yari ikozwe mu mbaho zisizwe izahabu kandi zishinzwe mu mugano ugoteshejwe ifeza, mu gihe igisenge cyari kimanitswemo ibirango n'ibiringiti bigerekeranije biremwe mu mpu, ibyo hasi biremwe n'ubwoya bw'umuhemba butatse bihebuje abakerubi. Wongeye kandi mu rugo hazengurutse hari hubatswe igicaniro cy'ibitambo, ihema ry'ibonaniro ubwaryo ryari rigizwe n'ibice bibiri, kimwe cyitwa hera ikindi cyitwa hera cyane, bitandukanijwe n'umwenda muremure. Kandi umwenda nk'uwo ni wo wafungaga umuryango w'urwinjiriro rw'umugabane wa mbere. Hagati mu cyumba cy'ahera cyane hari itabaza rikozwe mu izahabu n'amatabaza arindwi amurikira ubuturo bwera ku manywa na nijoro. Ku ruhande rw'amajyaruguru hari ameza y'imitsima yo kumurikwa, kandi imbere y'igicaniro cy'imibavu kandi gikozwe mu izahabu hahora igicucu cy'imibavu kizamukana buri munsi imbere y'Imana amasengesho y'Abisirayeli. Ahera cyane hari isanduku y'isezerano yari ikozwe mu giti cy'agaciro karekare gisizwe izahabu, kandi niho harimo ibisate bibiri by'amabuye byanditseho amategeko icumi. Hejuru y'iyo sanduku hari umupfundikizo ukoranywe ubuhanga buhanitse ukazamukwaho n'abakerubi babiri kuri buri ruhande, kandi byose bikozwe mu izahabu. Ni muri icyo cyumba Imana yigaragarizaga hagati y'abakerubi mu gicu kirabagirana. Igihe abana b'Isiraheli bari bamaze gutura mu gihugu cy'i Kanani, ihema ry'ibonaniro ryasimbuwe n'urusengero rwubatswe na Salomoni, nubwo rwari rwubatswe rufite inkike zikomeye kandi ari rugari, rwakomeje kugira umurimo w'ihema ry'ibonaniro kandi rushyirwamo ibikoresho bihwanye rwose. Uko ni ko ubuturo bwera bwakomeje kubaho, keretse igihe bwasenyukaga bukaba umusaka mu gihe cya Daniyeli, kugeza igihe rwasenyewe n'Abaroma mu mwaka wa 70 y'ikinyejana cyacu. Aho niho ubuturo bwera ku isi buvugwa na Bibiliya. Aho niho intumwa Pawulo yita ubuturo bwera isezerano rya mbere. Ariko si isezerano rishya ryo si iry'ubuturo bwera. Tugarutse mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo, abashakaga kumenya ukuri baje kuvumbura ko hariho ubundi buturo bwera bwerekeye isezerano rishya ari bwo buvugwa mu nzandiko za Pawulo bwamaze kuvugwa ngo isezerano rya mbere naryo ryari rifite amabwiriza yerekeye umurimo w'Imana mu buturo bwo ku isi. Gukoresha akajambo nabyo bisobanura ko intumwa Pawulo yari yavuze mbere iby'ubwo buturo bwera. Ugarutse mu itangira ry'igice kibanziriza iki usoma ngo mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru umeze atyo wicaye iburyo bw'intebe y'ikomeye cyane yo mu ijuru, ukorera heraho mu ihema ry'ukuri, iry'abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'umwami Imana. Ubuturo bwera bw'isezerano rishya buvugwa muri uyu murongo. Ubuturo bwera bw'isezerano rya mbere bwubatswe n'intoki z'umuntu, uwo ni Mose wari warabwubatse, ariko ubu bwo bwubatswe n'Uwiteka ubwe ntibwakozweho n'umuntu. Muri ubwo buturo bwera abatambyi bakuru nibo basohozaga inshingano zabwo, ariko muri ubu bwo ni Kristo ubwe ari we mutambyi mukuru ukorera iburyo bw'Imana. Bumwe muri ubwo buturo bwubatswe na Mose bwubatswe bukurikije igishushanyo cyatanzwe. Uwiteka yahaga Mose amategeko yerekeye ubwo buturo bwera ati: muzabureme buse n'ibyo ngiye kukwereka byose, icyitegererezo cy'ubuturo n'ibintu byabwo byose. Kandi Pawulo avuga ko ihema ry'ibonaniro rya mbere ryari icyitegererezo cy'ibyo werekewe ku musozi hatangirwaga impano, yuko aho hantu hera hashushanyaga abantu bari mu ijuru
Abatambyi batangaga impano bakurikije amategeko bakoraga umurimo wari ishusho cyangwa igicucu kibibera mu ijuru kandi ko kuko Kristo atinjiye ahera haremwe n'intoki z'umuntu hasuraga hahandi h'ukuri ahubwo yinjiye mu ijuru bwaho kugira ngo none ahagarare imbere y'Imana ku bwacu. Ubuturo bwera bwo mu ijuru aho Kristo yinjiye ku bwacu ni urugero rukuru rw'ubuturo bwera bwari ishusho gusa bwubatswe na Mose. Imana yashyize umwuka wayo ku bubatse ubuturo bwera bwo ku isi. Ubuhanga bwo kubaka ubwo buturo bwavaga ku Mana ubwayo. Inkingi zasaga n'izahabu nyinshi zarabagiranaga impande zose n'umucyo w'amatabaza arindwi y'izahabu. Ameza y'imitsima yo kumurikwa n'igicaniro cy'imibavu byarabagiranaga nk'izahabu yatunganijwe. Ubuturo bwari bushakaje imyenda iboshye mu budodo bw'ibitare bwiza buboheranije n'ubw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba kandi iboshyemo ibishushanyo by'abakerubi byongereraga ubwiza hera cyane. Hirya y'umwenda ugabanya hera na hera cyane hari Shekina yera aho Imana yiyerekaniraga mu bwiza bwayo imbere y'umutambyi mukuru wari ufite uburenganzira wenyine bwo kuhinjira no kuhakorera. Ubwiza butagira icyo bugereranywaho bw'ubuturo bwo ku isi bwerekanaga mu buryo bwa kimuntu ubwiza butangaje bw'ubuturo bwera bwo mu ijuru aho Kristo umutambyi mukuru wacu adusabira imbabazi imbere y'intebe y'Imana. Aho umwami w'abamatuye, aho abantu duhumbagiza bamukorera, kandi abantu inzovu bamuhagaze imbere, ubwo buturo bwuzuwemo ubwiza bw'isumba byose, aho abaserafi bamuzengurutse bamuramya, batashoboraga kuboneka mu nyubako nini y'ubuturo bwubatswe n'amaboko y'umuntu, usibye kubona ishusho gusa y'ubwiza bwe. Nyamara ubuturo bwera bwo ku isi n'imirimo yabukorerwagamo byerekanaga ukuri k'ubuturo bwera bwo mu ijuru, aho umurimo ukomeye wagombaga gukorwa kubwo gucungura umuntu. Ibyumba bibiri by'ubuturo bwo ku isi byashushanyaga aheraho ubuturo bwo mu ijuru. Imana imaze guha Yohana kwitegereza binyuze mu iyerekwa ubuturo bwo mu ijuru, yabonye amatabaza arindwi yaka umuriro yamurikiraga imbere y'iyo ntebe, na marayika afite icyotero cyacuzwe mu izahabu ahabwa imibavu myinshi ngo ayongere ku masengesho y'abera bose ayishyire ku gicaniro cy'izahabu kiri imbere ya ya ntebe. Umuhanuzi yemererwaga kwitegereza icyumba cya mbere cy'ubuturo bwo mu ijuru maze abona ya matabaza arindwi yaka n'igicaniro cy'izahabu byashushanywaga n'icyotero cy'amatabaza cyacuzwe mu izahabu n'igicaniro cy'imibavu byo mu buturo bwera bwo ku isi. Nanone urusengero rw'Imana mu ijuru rurakingurwa ashobora kuhabona nyuma y'umwenda w'inyegamo wa kabiri ahera cyane. Aho hantu hera ahabona isanduku y'isezerano yashushanywaga n'isanduku yera yubatswe na Mose kugira ngo ibikwemo amategeko y'Imana. Bityo abigaga iyo ngingo babonye igihamya kidashidikanywaho yuko mu bwami bwo mu ijuru hari ubuturo bwera. Mose yubatse ubuturo bwo ku isi akurikije amabwiriza yahawe y'ikigereranyo cy'ubuturo bwo mu ijuru, kandi Yohana yemeza ko yabubonye mu ijuru mu gihe cy'iyerekwa. Mu buturo bwera aho Imana iganje, ingoma yayo igizwe n'ubutabera mu rubanza. Ahera cyane niho hari amategeko yayo ari yagenga imikirize y'urubanza umuntu wese agomba gusuzumwa nayo. Isanduku ibitsemo amategeko itwikiriwe n'intebe y'ihongerero, imbere yayo niho Kristo yamennye amaraso kugira ngo akize umunyabyaha. Ni muri ubwo buryo hariho ishusho y'ubumwe hagati y'ubutabera n'imbabazi mu nama yo gucungura umuntu. Ubwenge mvajuru gusa nibwo bushobora gusobanukirwa n'ubwo bumwe, kandi ubushobozi bw'Imana nibwo bwonyine bushobora kubisohoza. Ni ubumwe buri mu bitangaza ijuru ryose rikayiramye. Abakerubi bo mu buturo bwera bwo ku isi bari berekeje amaso ku ntebe y'ihongerero bashushanyaga uko abatuye ijuru bitaye ku murimo wo gucungura umuntu. Aha niho hagaragarira ubwiru bw'imbabazi abamarayika bifuza gukurikirana kugera ku iherezo. Imana idahwema kuba inyakuri, ibabarira abanyabyaha bihanye kandi ikaboneza umubano wayo n'ubwoko bwari bwarahabye. Kristo yicishije bugufi kugira ngo azahure abantu benshi abakuye mu rwobo bazimiriyemo, maze ngo abambike amakanzu atagira inenge y'ubutabera bwe, ngo nyuma yaho abinjize mu muryango w'abamarayika batigeze bacumura, kandi ku iherezo rya byose ngo bibere ubuziraherezo mu bwami bw'Imana. Umurimo w'ubuhuza wa Kristo akorera umuntu wanditswe muri ubu buhanuzi bwa Zakariya bwerekeje ku izina rya Shami. Umuhanuzi yamuvuze ati, ni uzuba ku rusengero rw'Uwiteka azagira icyubahiro, azicara ku ntebe y'ubwami ategeke, kandi azaba umutambyi ku ntebe ye. Bombi bazahuza inama zizana amahoro. Azuba ku rusengero rw'Uwiteka. Binyuze mu gitambo cye cy'umurimo w'ubuhuza, Kristo niwe banze ryo kwizera kw'itorero ry'Imana. Intumwa Pawulo mwitibuye rikomeza imfuruka. Muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu Mwami Yesu. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Icyubahiro n'ubutware bibi by'iteka ryose. Kristo ni ukwiye icyubahiro kubwo kuba yaracunguye ikiremwa muntu cyari cyarazimiye. Igihe cy'iteka ryose indirimbo y'abacunguye izahora ivuga ngo
udukunda kandi watwesheje ibyaha byacu amaraso yakaduhindura abami n'abatambyi b'Imana ye ari na se icyubahiro n'ubutware bibi by'iteka ryose azicara ku ntebe y'ubwamaganze kandi azaba umutambyi yicaye ku ngoma ntabwo ubu yari yicara ku ntebe y'ubwiza ubwami n'icyubahiro ntibiramuhabwa ni igihe ubwo umurimo we w'ubuhuza uzaburangiye uwiteka azamuha kwima ingoma ya Dawidi sekuruza ubwami bwe ntibuzashira nk'umutambyi Kristo yicaye iburyo bwa se ku ntebe y'ubwami uwishyizeho intimba zacu imibabaro yacu niyo yikoreye uwageragejwe mu buryo bwose nkatwe keretse yuko atigeze akora icyaha kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye niwe ugira ati icyakora nihagira umuntu ukora icyaha dufite umurengezi kuri data wa twese ari we Yesu Kristo ukiranuka uwo ni uri mu munezero wo kubana n'Imana ihoraho yuwamuhesheje kubaho akaba yicaye ku ntebe y'ubwami ubutabazi bwe tubukesha umubiri utagira icyaha watewe imisumari agacumitwa kubwo gucungura umuntu ngo amuheshe agakiza akaguzwa amaraso y'igiciro cyinshi hazabaho inama y'amahoro hagati ya bombi urukundo rwa data utavuga ko ari rwo ruke ku rw'umwana ni isoko y'agakiza k'ikiremwa muntu cyacumuye Yesu yabwiye abigishwa be ataratandukana n'abati simbabwira ko nzabasabira kuri data kuko data nawe abakunda ubwe kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi kandi mu murimo w'ubuturo bwera bwo mu ijuru hazaba inama y'amahoro hagati ya bombi kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ibyanditswe byera bisubiza neza icyo kibazo ngo ubuturo bwera ni iki ijambo ubuturo bwera mu busobanuro bwa Bibiliya ryerekeje bwa mbere ku ihema ry'ibonaniro ryubatswe na Mose nk'ishusho cyangwa ikigereranyo cy'ibyo mu ijuru ubwa kabiri ryerekeje ku ihema ry'ibonaniro ry'ukuri ari ryo ryo mu ijuru ari ryo ihema ryo ku isi ryari rigamije kwibutsa Kristo amaze gupfa imirimo yakorerwagamo yose yarahagaze ihema ry'ibonaniro ry'ukuri ari ryo riri mu ijuru ni ryo buturo bwera bw'amasezerano mashya nyamara ubuhanuzi bwa Danieli ibicumi 8:14 bufite gusohozwa kwabwo muri ayo mateka ubuturo bwera buvugwa bugomba kuba ari ubw'iryo sezerano rishya mu iherezo ry'iminsi 2300 mu mwaka w'1844 nta buturo bwera bwari bukiriho ku isi mu gihe cy'imyaka 100 menshi bityo rero ubuhanuzi buvuga ngo bizageza iminsi 2300 ko bukeye bukira nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa bwerekeje nta gushidikanya ku buturo bwo mu ijuru igisigaye ni ugusobanura neza ikibazo cy'ingenzi aricyo kwezwa k'ubuturo bwera ni iki inyandiko zo mu isezerano rya kera zivuga iby'umurimo witwa utyo mu buturo bwo ku isi none se byajyaga gushoboka ko mu ijuru haboneka ikintu cyo kwezwa mu gice cya 9 cy'urwandiko rwanditswe na Pawulo yandikira Abaheburayo havugwa rwose mu buryo bweruye ibyo kwezwa k'ubuturo bwombi kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byizwa n'amaraso kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha nuko rero byari bikwiye ko ibishushanyo by'ibyo mu isi byezwa muri bene ubwo buryo naho ibyo mu ijuru ubwabyo bikezwa n'ibitambo biruta ibyo ariyo maraso y'igiciro cyinshi ya Kristo kwezwa k'ubuturo ubu n'ubu bigomba gukorwa n'amaraso bwaba ari ubwo ku isi bwejeshwaga amaraso y'amatungo bwaba ari ubwo mu ijuru bwejeshwaga amaraso ya Kristo ngiyi impamvu yatumye intumwa Pawulo yaravuze kuko kwezwa kugomba gukoreshwa amaraso amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha gukurwaho cyangwa kubabarirwa ibyaha uwo ni umurimo ugomba gukorwa ariko se byashoboka bite ko icyaha cyanduza ubuturo bwo mu ijuru cyangwa ubuturo bwo ku isi inyigisho n'ibimenyetso irabitugaragariza kuko abatambyi bakoraga umurimo w'ubutambyi ku isi umurimo abo bakoraga ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru imirimo y'ubuturo bwera bwo ku isi yari igabanijemo imigabane ibiri abatambyi bakoraga buri munsi bakorera hera mu gihe rimwe mu mwaka umutambyi mukuru yakoraga umurimo udasanzwe w'uhongerero wakorerwaga hera cyane kubwo kweza ubuturo bwera buri munsi umunyabyaha wihanye yazanaga ituro rye mu irembo ry'ihema ry'ibonaniro maze akarambika ibiganza bye ku mutwe w'iryo tungo akatura ibyaha ubwo akaba byikuyeho mu buryo bw'igishushanyo bikajya ku nyamaswa idafite icyaha maze ya nyamaswa ikicwa intumwa Pawulo yaravuze iti amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha kuko ubugingo bw'inyama buba mu maraso itegeko ry'Imana iyo ryishwe rihorerwa ubugingo bw'uwaryishe umutambyi yajyanaga hera amaraso y'inyamaswa yishwe kubwe ari mu kimbo cy'ubugingo bw'uwo munyabyaha maze akayaminjagira ku mwenda wakingirizaga hera na hera cyane aho nyuma yaho hari isanduku y'isezerano irimo amategeko umunyabyaha yacumuye kubw'uwo muhango icyaha cyabaga kijyanwa hera mu buryo bw'ishusho gusa
mu bihe bimwe na bimwe amaraso ntiyajyanwaga hera ahubwo hajyanwaga inyama umutambyi yafunguraga hakurikijwe amategeko ya Mose yari yarahaye abana ba Aroni agira ati mwabujijwe n'iki kurira ahantu hera cya gitambo cyatambiwe ibyaha ko ari kera cyane mukagiherwa kwishyiraho gukiranirwa kwiteraniro iyo mihango yombi yashushanyaga kwimurira ibyaha by'umunyabyaha wihannye mu buturo uwo wari umurimo wakorwaga buri munsi umwaka wose ugashira ibyaha by'Abisirayeli nuko byoherwaga mu buturo kandi umurimo udasanzwe wa buri mwaka wari ngombwa kugira ngo babyigize kure yabo rwose Imana itegeka ko buri cyumba cyose kezwe nuko ahongerera hera kubwo guhumana kw'Abisirayeli kwinshi no kubwa ibicumuro byabo kubwa ibyaha bakoze byose abari ko agenza n'ihema ry'ibonaniro ribana nabo hagati yo guhumana kwabo kwinshi kandi akiminjagireho urutoki ayo maraso karindwi agihumanure akeze gikurweho guhumana kw'Abisirayeli kwinshi rimwe mu mwaka umunsi umwe w'impongano umutambyi yinjiraga hera cyane kubwo kweza ubuturo imirimo yakorerwaga yasozaga ibyakozwe byose mu mwaka umunsi w'impongano hazanwaga amasekurume y'ihene abiri ku muryango w'ihema ry'ibonaniro maze hagakorwa ubufindo kuri yo icyafinduwe kimwe cyerekana iy'Uwiteka ikindi cyerekana iyo koherwa isekurume ifinduwe kubi y'Uwiteka yagombaga kwicwa kubwo kuba igitambo cy'ibyaha by'Abisirayeli umutambyi yagombaga kujyana amaraso yayo hirya ya wa mwenda ukingiriza hera na hera cyane akayaminjagira ku ntebe y'ihongerero n'imbere y'intebe y'ihongerero yagombaga nanone kuminjagira ayo maraso ku cyotero cy'imibavu cyari imbere y'uwo mwenda Aroni afindirizo hene zombi icyo afindisha kimwe cyerekana y'Uwiteka ikindi cyerekana iyo koherwa Aroni arambika ibiganza bye byombi mu ruhanga rw'iyo hene nzima yaturire hejuru yayo gukiranirwa kw'Abisirayeli kose n'ibicumuro byabo byose ibyaha bakoze byose bishyire mu ruhanga rw'iyo hene ayiha umuntu witeguriye ibyo ngo ayijyane mu butayu iyo hene ijya hatagira abantu yikoreye gukiranirwa kwabo kose uwo muntu ayirekurire mu butayu isekurume y'ihene yoherewe mu butayu ntiyagarukaga mu Bisirayeli kandi umuntu wabaga yayishoreye yagombaga kwiyuhagira akamesa imyenda ye mbere yo kugaruka mu bandi bantu Uwo muhango wose wagombaga gusiga mu bitekerezo by'abantu ubutungane bw'Imana nuko izirana n'icyaha kandi wagombaga kubereka ibirenze ibyo ko batashoboraga guhura n'icyaha ngo babure kwanduzwa nacyo. Buri mwisirayeli wese yasabwaga kubabaza umutima we mu gihe uwo muhango wakorwaga. Imirimo yose yagombaga guhagarikwa kandi iteraniro ryose ry'Abisirayeli bagombaga gukoresha uwo munsi mu kwicisha bugufi cyane bakiyoroshya imbere y'Uwiteka basenga biyirije ubusa kandi bafite kwihana gusesuye mu mitima yabo mu nyigisho y'umurimo w'ukuri byashushanyaga dushobora kwigiramo kuri guhambaye kwerekeye impongano igisimbura cyari cyemewe kujya mu mwanya w'umunyabyaha ariko icyaha nticyabaga gikuweho burundu n'amaraso y'icyo gisimbura cyangwa igitambo bityo rero hari hateganijwe uburyo bwo kubishyikiriza mu buturo bwera ku bwituro rivushwa amaraso umunyabyaha yabaga yerekanye ko yemera uburemere bw'itegeko akicuza icyaha cye kubwo kuba yagomeye itegeko maze akavuga ibyifuzo bye byo kubabarirwa kubwo kwizera umucunguzi uzaza ariko ntiyabaga yari yakurwaho byuzuye no gucirwaho iteka n'itegeko Umunsi w'impongano umutambyi mukuru yafataga ituro ry'iteraniro ryose akajya hera cyane ajyanyeyo amaraso y'iryo turo kubwa ibyaha by'abaturage maze akaminjagira ayo maraso ku ntebe y'ihongerero yari hejuru y'amategeko kugira ngo yuzuze inshingano ze hanyuma nk'umuhuza yashyiragaho ibyaha maze akabijyana hanze y'ubuturo bwera agashyira ibiganza bye ku mutwe w'isekurume y'ihene agatondagura ibyaha byose byakozwe ubwo akaba bigeretse kuri iyo nyamaswa Iyi nyamaswa yabijyanaga mu butayu bityo bigafatwa nk'aho byoherewe kure cyane y'ubwoko bw'Isirayeli. Uwo ni wo murimo wakorwaga nk'ishusho n'igicucu cy'ibibera mu ijuru. Nyamara ibyakorwaga mu buturo bwo ku isi nibyo bikorerwa mu buturo bwo mu ijuru. Umukiza kimara kuzamuka mu ijuru yambaye ikanzu y'umutambyi. Pawulo abivuga agira ati kuko Kristo atinjiye ahera haremwe n'intoki hasuraga hahandi h'ukuri ahubwo yinjiye mu ijuru bwaho kugira ngo none ahagarare imbere y'Imana ku bwacu. Umurimo w'abatambyi mu mwaka wose mu cyumba cya mbere cy'ubuturo bwera nyuma y'umwenda wari ufunze urwinjiriro kandi ugatandukanya hera no hanze mu rugo byashushanyaga umurimo wa Kristo yatangiye akimara kuzamuka mu ijuru umurimo w'umutambyi mu nshingano ze za buri munsi wari uwo kuza imbere y'Imana n'amaraso y'igitambo cy'ibyaha ndetse n'umubavu uzamura umwotsi ugana ku Mana biherekejwe n'amasengesho uko niko Kristo yatanze ituro ry'amaraso ye imbere ya se kubw'ibyaha kandi akazana umubavu w'ubutabera bwe n'amasengesho y'abizera bihani uwo niwo murimo wa Kristo ukorerwa mu cyumba cya mbere cy'ubuturo bwo mu ijuru
aho niho abigishwa be bamuhanze amaso kubwo kwizera ubwo yazamukaga ajya mu ijuru maze akageza ubwo batakimubona. Aho niho ibyiringiro byabo byibanze maze baravuga bati, ibyiringiro tubifite nk'igitsi ku mutima gikomeye kandi gishikamye kinjira hirya y'umwenda ukingiriza hera cyane aho Yesu yatwinjiriye yatubanjirije amaze guhinduka umutambyi mukuru iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Kandi ntiyinjiye ahera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa n'ay'ibimasa, ahubwo yahinjijwe rimwe n'amaraso ye amaze kutubonera gucungurwa kw'iteka. Uwo murimo w'ubutambyi wakorerwaga umunyabyaha wakomeje gukorwa igihe kingana n'ibinyejana 18 ukorerwa mu cyumba cya mbere cy'ubuturo bwo mu ijuru. Amaraso ya Kristo yamenetse kubwo umunyabyaha wihanye yabahesheje imbabazi no kwemerwa n'Imana. Nyamara ibyaha byabo byakomeje kwandikwa mu gitabo cy'urwibutso. Nk'uko byari biri mu mirimo yo mu buturo bwo ku isi habagaho umuhango wo kwezwa mu iherezo ry'umwaka, niko nanone mbere y'uko umurimo wa Kristo kubwo gucungura abantu urangira, umurimo wo kwezwa ugomba gukorwa kugira ngo weze ibyaha mu buturo bwera. Uwo ni umurimo wo kwezwa watangiye mu minsi 2300. Icyo gihe nk'uko umuhanuzi Daniyeli abitubwira, umutambyi mukuru wacu yinjiye ahera cyane kugira ngo arangize umugabane uheruka w'umurimo we ukomeye wo kweza ubuturo bwera. Kuva mbere ibyaha by'abana b'Isiraeli byashyirwaga kubwo kwizera ku gitambo ari ryo turo rituriwe icyaha, kandi kubw'amaraso yaminjagiwe mu buryo bw'ishusho mu buturo bwo ku isi, niko nanone mu isezerano rishya ibyaha by'abihaninye kubwo kwizera bishyirwa kuri Kristo maze kubw'ibyo bikajyanwa mu buturo bwo mu ijuru. Ni nako rero nk'uko kwezwa k'ubuturo bwera bwo ku isi bwezwaga ibyaha byari bihuzuye byagombaga kuvanwaho cyangwa gukuburwa rwose. Ariko mbere y'uko ibyo bikorwa, ibitabo by'urwibutso byagombaga gusuzumwa kugira ngo bemeze abafite uburenganzira kuri icyo gikorwa cyo kwezwa babiheshejwe no kwihana no kwizera Kristo. Kwezwa k'ubuturo bwera rero kurimo n'igikorwa cyo gusuzuma n'igikorwa cy'urubanza. Uwo murimo ugomba kurangira mbere yo kugaruka kwa Kristo aje gucungura abantu be. Kuko kandi ubwo azazana ingororano ye azabaje kugira ngo agororere umuntu wese ibikwiye ibyo yakoze. Ni muri ubwo buryo abakurikiza umucyo w'ijambo ry'ubuhanuzi babonye ko aho kuza ku isi nyuma y'iminsi 2300 mu mwaka w'1844 Kristo yinjiye ahera cyane h'ubuturo bwera bwo mu ijuru kugira ngo aharangirize umurimo uheruka wo kwezwa utegura kuza kwe. Babonye kandi ko igihe igitambo cy'ibyaha cyashushanyaga Kristo nk'igitambo, kandi ko umutambyi yashushanyaga Kristo nk'umuhuza, ihene ya Azazeli yashushanyaga Satani we soko y'icyaha ari wa maherezo uzagerekwaho ibyaha byose by'abanyabyaha bihani. Igihe Kristo binyuze mu maraso ye azakura mu buturo bwo mu ijuru ibyaha by'ubwoko bwe, mu iherezo ry'umurimo we azabishyira kuri Satani ari we mu gihe cy'irangiza rubanza uzahanwa igihano giheruka. Ihene ya Azazeli yoherwaga ahantu hadatuwe kugira ngo itazongera kugaragara mu buturo bw'Abisirayeli. Ni muri ubwo buryo Satani azacibwa burundu mu maso y'Imana no mu bwoko bwayo, kandi imibereho ye izaba irangiye by'iteka ryose igihe azabaho kurimbuka guheruka kw'icyaha.